Dore uko byagenze. Reka da, koko se nikubizi se? Barakubeshya. Uzi uko nitwa? Nitwa Yashi, Yashi Voldan, Yashi. Hanyuma ngira nk'uko mubibona, bano bari kurwana. Ubundi kino kihebe kiri kurwana, uyu mugabo cyari kizi ko wa mugabo yacishe mu gace ka mbere. Ngira ngo nayababwiye mu gace kabangirije iyi ngiyi. Umuntu ushaka amazina y'iyi filime yanyandikire muri comment, ndayimubwira. Hanyuma rero ndamubwira amazina yayo. Hanyuma rero kino kihebe cyari kizi ko uyu mugabo yapfuye, ariko mu gihe byaragitunguye cyane kuba uyu mugabo yari akiriho, kije kwica uwa nyuma ngo abapolisi bose kibamare, gisanga nawe udarahari, ahita arasa ibindi byihebe byari biri kumwe nacyo. Birangira kino kibe kiba kibonye yuko uyu mugabo akiriho, gihita gifata uriya umugore we. Rero gihita kimurasa mu nda, kimwohereza hasi, ahagera yapfuye. Uyu mugabo rero abapolisi bose bari bamaze kumushiraho, bari bamaze kurangira neza neza kabaye. Ndetse n'umugore yari ataranaryama nawe, bari bakoze mariage uwo munsi, ikihebe cyari kimaze kumwica. Umugabo rero arakara cyane, arababara, aravuga ati: "Ntabwo wampanaho." Nibwo rero bahise batangira gufatana, bararasana.